niba hari abantu dufatanya gusoma badufasha gusoma muri Matayo ibice bitanu umurongo wa 17 n'ahandi ndababwira nimwebwe ngira ngo mwakomeza yego Matayo ibice bitanu n'umurongo wa 7 wa 17 nitegereza ko naje gukuraho nitekereza ko naje ko gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe naje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza amen haravuga ngo nitekereza ko yagoze gukuraho amategeko n'ibyahanuwe sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza wasoma aho muri Matayo ibice 7 umurongo wa 12 Matayo 7 umurongo wa 12 nuko ibyo mushaka ko abantu babagirira byose muba ariko mubagirira namwe kuko ariyo mategeko n'ibyahanuwe amen amen reka dukomeze muri Matayo ibice 22 Matayo 22 umurongo wa 34 kugeza kuri 40 umurongo wa 34 34 kugeza kuri 40 yego Matayo 22 guhera ku murongo wa 34 ariko abafarisayo bumvise yuko yatsinze abasadukayo bakaganirwa kumusubiza bakananirwa kumusubiza bateranira hamwe umwe muri bo umwigisha amategeko amubaza amugerageza ati mwigisha itegeko rikomeye mu mategeko ni irihe nawe aramusubiza ati ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose iryo niryo tegeko rikomeye ry'imbere n'irya kabiri rihwanye n'iryo ngire ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda muri ayo mategeko yombi amategeko yose n'ibyahanuwe niyo yuriraho amen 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 murakoze cyane gusoma reka dufatanye gusesengura ibi byanditswe kugira ngo twumve ubutumwa bw'Imana burimo dufatanije twese nk'uko ibyanditswe tubisomye yego ndagira ngo turebere hamwe topic cyangwa se umutwe w'isomo ryacu kigwa ikibwirizwa gukomeza umugambi w'Imana muri Kristo Yesu gukomeza iyerekwa cyangwa se iyerekwa ry'umugambi w'Imana muri Kristo Yesu gukomeza iyerekwa ry'umugambi w'Imana muri Kristo Yesu amen mu gihe cyacu muri iyi minsi yacu Imana nkuko dusanzwe tubisoma tubibwirijwe n'ijambo ry'Imana muri Bibiliya umugambi w'Imana ntabwo uhinduka ntacyawuhindura ntacyawurogoya ntacyawukoma imbere baba ari abayobozi yaba ari Satani n'ingabo ze baba ari abatware umugambi w'Imana uhora uhamye iteka ryose amena umugambi wayo rero wari uri mu bice bibiri ndavuga mu isezerano rya kera n'isezerano rishya umugambi w'Imana ukubiye mu mategeko n'ibyahanuwe amategeko ya Mose n'ibyahanuwe byose ibyanditswe nk'uko bimeze mu isezerano rya kera nimo umugambi w'Imana ukubiye no mu isezerano rishya ndagira ngo muri iyi minsi ibiri tugerageze gufatanya twumve neza ubwo butumwa cyangwa se iryo jambo yego igihe cya Yesu arimo asohoza umugambi w'Imana mu gihe cy'isezerano rishya atangiye kubwiriza atangiye kwigisha atangiye kugaragara gusobanura ibyanditswe byera byo mu isezerano rya kera abantu benshi bari bo mu gihe cye bamutekerezagaho ibintu bitari byo bagatekereza uko Yesu adatekereza yego
nuko rero mu nyigisho Yesu yigishirize ku musozi mwibwirizwa butumwa yakoze ku musozi azamukanye n'abigishwa be abantu bamukurikiye benshi harimo amagambo yigishe hejuru y'abahiriwe arayarangize ngo arangize aterurira ijambo dusomye muri Matayo 5:17 arababwira ngo mwitekereza ko naje gukuraho amategeko n'ibyahanuwe yego amategeko n'ibyahanuwe ubwo ryari isezerano rya kera ryose na sezerano rishya ryari rihari sezerano rishya ritangirana na Yesu Kristo yego sezerano rishya ritangirira mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo yandika kuri Yesu na Marko na Luka na Yohana n'ibindi bikurikira byose rero mu isezerano rya kera harimo amategeko n'ibyahanuwe abantu barebaga Yesu bamutekerezaga ko mu mikorere ye mu myigishirize ye yaje gukuraho amategeko agakuraho n'ibyahanuwe yego bigatuma badashobora kumwumva neza badasingira umugambi w'Imana muri Kristo mu gihe cyabo bakomeza kumutekereza batekereza ko arimo yica amategeko y'Imana arimo yica isezerano rya kera yego arimo yica n'ibyahanuwe abahanuzi ba kera bakomeye nka Mose nubwo ariwe wanditse n'amategeko cyangwa se n'abandi bahanuzi bakomeye nka Samweli na ba Dawudi ndetse na ba Yeremiya na ba Isaya abantu bakamutekereza uko atari cyangwa uko adakora kubera kunanirwa gusingira umugambi w'Imana kubera kunanirwa kwakira icyerekezo cyangwa se vision y'Imana muri Yesu yabaye imbogamizi ikomeye cyane mu bigihe cya Yesu cyane cyane abatambyi bakuru abafarisayo n'abasadukayo n'abanditsi bari abayobozi muri icyo gihe bari basanzwe basobanura isezerano rya kera yabaye imbogamizi nini cyane ituma barwanya Yesu ituma batamwemera ndetse baramwica yego kuko batekerezaga ko yaje gukuraho amategeko n'ibyahanuwe yego ariko Yesu arababwira ngo sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza abantu baje bavuga ni ukubikomeza ariko wenda nabyo twakoresha gukomeza ariko si ugukomeza ahubwo ni ugusohoza yego ni ukuvuga ngo umugambi w'Imana mu gihe kuva ikiremisi ishyiraho abahanuzi igashyiraho n'amategeko yashakishaga umuntu uzabisohoza ubisohoza kugira ngo umugambi w'Imana ube mu bantu neza abantu babone Imana neza abantu babane n'Imana neza abantu basabane n'Imana neza kuko nubwo amategeko yahabaye n'ubuhanuzi byakomeje kuba imbogamizi y'abantu kudasabana n'Imana nubwo habaye bariya abantu bose bakomeye mvuze ba Aburahamu ba Isaka ba Yakobo bariya abagabo bose tubona muri Bibiliya ntabwo bashoboye gukura ikibambazi cyangwa se inyegamo cyangwa se ngo abantu basabane n'Imana kuko icyaha cyari kikihari amategeko ntiyabishobora abahanuzi ntibabishobora Yesu rero arababwira ngo nimuve muri iyo mitekerereze yanyu ntimutekereze ko naje gukuraho amategeko n'ibyahanuwe ahubwo naje kugira ngo mbisohoze Imana ishimwe amen rero Yesu yakomeje gukora ariko ahangana n'iyo myumvire y'abantu batamwemera badasobanukiwe badahishuriwe ariko hari ikindi cyiciro cy'abantu basobanukiwe muri Yesu batari bazi amategeko batari bazi ibyahanuwe ariko barebe Yesu basobanukirwa umugambi w'Imana basobanukirwa icye iyerekwa ry'Imana ryagakiza ko muri Yesu Imana yabonyemo umuhuza
w'abantu n'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi ukuraho umwana w'intama w'Imana abenshi baramwizera kandi abo bamwizeye harimo abanyabwenge bake harimo abasomye bake harimo abakire bake yego ngira ngo iryo tandukaniro turaryumva neza mu gihe cyacu ingingo yacu cyangwa interuro yacu ni gute twakomeza umugambi w'Imana muri Yesu Kristo muri iki gihe cyacu muri nibature muri zuka urabagirane aho ngaho ndagira ngo ndatinze ushobora kuhagirira inyunganize cyangwa ibibazo cyangwa ibitekerezo ariko n'ubu niko bimeze ingorane abakera bari bafite mu gihe cya Yesu hari abazifite muri iki gihe badashobora kumenya ibyo Yesu yaje gukora no kubyemera no kubyakira umugambi w'Imana kuri bo ukaba ufunze ukaba utagaragara neza hariho n'abandi bafite amahirwe natwe turimo kumenya umugambi w'Imana muri Yesu Kristo amen tugomba gukomeza mu gihe cyacu yego hano muri Matayo ibice 17:12 Yesu yakomeje kuganira n'abantu abigisha arababwira ngo ibyo mushaka ko abantu babagirira byose muba ariko namwe mubibagirira kuko ayo ariyo mategeko n'izahanuwe amena ndagaruka ku mategeko n'izahanuwe hanyuma tuje gutera intambwe tuje muri Yesu ibyo nifuza kuko mungorera nanjye ngomba kubibakorera kuko gukunda mugenzi wawe nkuko wikunda ni ukuvuga ngo umuntu cya mbere ashaka ibimugana ashaka ibyiza ashaka inyungu ashaka kumererwa neza ariko inyiturano yabyo ni uko ibyo wifuza ko abantu bakugirira nawe ugomba kubibagirira kubibishyura kubibitura kuko ntawe uja wifuriza ibibi ubuzima bwe ahubwo icyo cyakagombye kuba igisubizo cyangwa icyerekezo cy'ibyo dutekereza ko abandi nabo bagomba kugirirwa yego Yesu arababwira ngo aho ngaho niho hapfundikiye niho hashingiye amategeko n'izahanuwe amategeko n'izahanuwe naho niho bishingiye ibyo wifuza ko abandi bakugirira nawe ugomba kubibagirira imitekerereze cyangwa se imyubakire ya Yesu hejuru yo gusohoza amategeko n'ibyahanuwe ni myubakire Imana yakoreyemo mu gihe cya Yesu kandi n'ubu Imana irimo ikoreramo kugira ngo tubyumve ntitugume hejuru ntitugume ku ruhande ahubwo twinjire neza mu mugambi w'Imana mu myubakire cyangwa se muri gahunda z'umugambi w'Imana z'icyerekezo cy'Imana muri Yesu Kristo yego murabizi ko kenshi umuntu ashobora kwifuza kubabarirwa ukifuza gutabarwa no gufasha ariko kugira ngo bigaruke bisubire kuri mugenzi wawe kenshi biratugora aho ngaho ntabwo tuba turi mu murongo neza wo gukurikira Yesu no gusohoza umugambi w'Imana kuko tuba twikunda cyane no mu bandu b'Imana ibyo birahari nubwo twaririma nubwo twasenga nubwo tumaze gatete kature karavuga ndandaye bashize muri mute ego ragazo warugatiseho ego nari mvuyeho irimo irasanikika aho ngaho niho ngira ngo tugende twumvikana tunasenga mu mitima kugira ngo turebe
uruhare rw'amategeko n'ibyahanuwe cyo bisaba icyo biringaniza icyo byubaka kandi Yesu yaraje kubisoza n'ukuvuga ngo cyari kibuze mu mategeko n'ibyahanuwe n'umuntu ubishyira mu bikorwa n'umuntu uzuzuza kugira ngo anezeze umutima w'Imana asohoze umugambi w'Imana ugomba guhuza amategeko n'ibyahanuwe kugira ngo gahunda z'Imana agakiza katugereho mbese ubwami bw'Imana butugereho ubugingo butugereho ubusabane n'Imana bwuzure Yesu rero yabaye umuryango yabaye umuhuza amen yabaye uwuzuza icy'Imana yashakaga yego ariko amategeko ntiyacyuzuje n'abahanuzi ntibabyujuje ariko byuzuriye muri Yesu Imana rero ibona ko umugambi wayo usohoye muri Yesu Kristo aha muri Matayo twasomye 22:34 harimo ibiganiro by'abafarisayo n'abasadukayo baganira hejuru bibaza ngo ese itegeko rikuru ni irihe rikomeye gusumba n'ayandi baraganira na Yesu ariko Yesu ageze hepfo arabwira ngo ni ugukundisha Imana umutima wawe wose n'ubwenge n'imbaraga hanyuma ugakunda mugenzi wawe nk'uko wikunda arababwira ngo kuri ayo mategeko yombi niho ibyahanu amategeko n'ibyahanuwe byuririra niho byinjirira umuntu wese uhanura umuntu wese ushinga amategeko yaba manini yaba mato yaba y'ibihugu yaba y'itorero yaba y'umuryango agomba kwinjirira aho ngaho mu gukunda Imana ndetse no gukunda mwene so ayo ni amategeko abiri adatandukana yuzuzanya kandi areshya ariko irya mbere ni ugukunda Imana irya kabiri ni ugukunda bagenzi bacu amen nkuko twikunda amen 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 haleluya haleluya nuko rero aho ngaho icyatumye ariho nahereye nubwo hagoye gusobanukirwa no gusobanura ariko aho niho hari umugambi w'Imana kuko ibyo byose byaraje ariko byari bikeneye umuntu ubisohoza umuntu ubigaragaza akabishyira mu bikorwa kugira ngo abantu begere Imana abantu bwabo begerane ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda ndetse n'aba bantu begerane n'Imana aho Yesu yabaye umuhuza yabaye umucunguzi adusubiza agaciro Imana yaremeye yaturemeye kera twatakaje kubwo gucumura kumvira Satani no gucumura ku Mana kubw'icyaha araza aba ibuye rikomeza imfuruka Bibiliya ivuga ko dusomye muri Matayo 21:48 haravuga ngo niwe buye ryanzwe n'abubatsi ariko ku Mana ryaratoranijwe yego ndetse no muri Zaburi 118:2 haravuga ngo ibuye abubatsi banze niryo Imana yubakiyeho niryo ryabaye rikomeza imfuruka no muri Luka no muzakoze n'indi mu turayibona byinshi nahari ya muri Petro wa mbere 2:7 ni ukuvuga ngo Imana yari yarabuze aho yubakira yari yarabuze aho ishingira umurimo wayo n'umugambi wayo mu bantu kugira ngo ibigarurire ireme ubwoko bushya ireme ishyanga rishya ireme abantu bashya ntabwo yari yakahabona muri Aburahamu ntiyahabonye neza muri Mose ntiyahabonye muri Dawudi ndetse na ba Nowa harimo ibicucu ariko ntiharimo ukuri ntiharimo realite ntiharimo isura nziza yo guhuza Imana n'abantu amena Yesu aje we arabikora atanga isezerano rishya kandi abikora ku nyungu z'abantu bose ku nyungu z'amoko yose ku nyungu z'ibyaremwe byose ni ukuvuga ngo muri Yesu harimo itangiriro rishya ni Adamu wa nyuma cyangwa se Adamu wa kabiri Imana akiyemo ibuye rikomeza imfuruka byanzwe n'abubatsi ariko ku Mana ryaratoranijwe amena haleluya haleluya rero Imana ikomeza umugambi wayo ntabwo iwuhindura abantu babyumva batabyumva Imana ikomeza umugambi wayo wo kugira ngo ibane n'abantu kandi bababarira ibyaha kandi bacungure ibaho ubugingo buhoraho Yesu rero akomeza gusobanura avuga ngo
sinaje gukuraho amategeko amategeko ni ingira kamaro cyane nubwo abantu benshi batayumva ibyahanuwe nabyo sinaje kubiko bifite icyo bivuga bifite icyo bya imana yabitangiye kandi byaragisohoje n'ubu biracyarimo bigisohoza ariko naje kugira ngo mbisohoze ngaragaze imyubakire mishya imyubakire y'abantu imyubakire y'itorero imyubakire y'ubwami bw'imana kandi abantu bose binjiremo nuko rero reka dutere intambwe ubwo nimo ndahina kubera umwanya ariko ni ibintu birebire cyane abashobora kumva cyangwa se n'abandi twaganira ku ruhande cyangwa se n'abandi mwakomeza kuganira uri hamwe no gusenga umwuka w'imana adufashe kugira ngo dushobore kumva neza iki kibwirizwa yego noneho rero iyo tureba mu byakozwe n'intumwa mu bitabo bine by'ubutumwa bwiza Matayo Marko Luka na Yohana nta kindi bagaragaza Yesu bagaragaza uriya waje gusohoza amategeko n'ibyahanuwe niwe bagaragaza niwe bavugaho niwe batindo niwe Imana yashimye ko mu isezerano rishya ariwe wubakirwaho inzu y'Imana ariwe wubakirwaho itorero ariwe wubakirwaho ubwami bw'Imana kubera ko yakoze igikorwa gikomeye cyane cyo gusohoza amategeko no gusohoza ibyaha kandi nanone no gukunda Imana n'umutima we wose yarangiza agakunda bagenzi be kuko yikunda agatanga ubugingo ku bicungu ya benshi n'ubu tukaba twarakijijwe n'abandi barakizwe mu gihe cye n'abandi bagikizwa nyuma yaho n'ubu uwo niwe ngira ngo twongere tumumenye uwo ni Imana ryifuza ko twongera kumumenya ndetse n'umwuka wera dufashe twongere tubyumve kubera ko muri we Imana yashoboye kugera ku mugambi wayo cyangwa se n'icyerekezo cyayo umugambi w'Imana mu isi uramanuka ugera mu bantu uturana n'abantu abantu barakizwa abantu barababarirwa abantu badayimoni barahunga babarirukanwa urupfu ruraneshwa kuzimu na rupfu baratsindwa kubera Yesu Kristo kubera umwami wacu Yesu Kristo umwana w'Imana haleluya amena n'ubu rero uwo mugambi ntabwo ugomba guhinduka nta wawuhindura nubwo waba uri umumarayika ntabwo waba uri umuntu ufite izina rikomeye nta wawuhindura kandi ntuzahinduka iteka ryose kuko aho niho itorero ryubakiye aho niho ubuzima bwacu bwubakiye n'imiryango yacu ahangaha niho dukorera umurimo w'imana kubw'icyubahiro cy'imana rero nanone dusomye biriya twimutse tukajya mu byakozwe n'intumwa dusanga intumwa zisigaye zakomeje umugambi w'imana igihe cyabo mu byakozwe n'intumwa nta kindi bakoze bakomeje kubakira kuri uwo nguwo waje gusohoza amategeko n'ibyahanuwe niwe bakomeje kuvuga ba Petero ba Yohana ba Yakobo na ba Andreya ndetse na Pawulo mu byakoze n'intumwa no mu nyandiko ze nta kindi avuga agarura abantu kuri Kristo agarura abantu kuri Yesu wamwiyeretse Yesu wazutse Yesu wapfuye muri we muri Kristo n'ibintu bibumbiye niwe amahanga abumbiye n'ababirebaga kera ba Aburahamu na ba Mose n'abiya n'abandi naho ngaho binjiraga na ba Dawudi niho bose bahuriye bakomeza kubona ko iby'Imana yavuze yabisohoje Pawulo arabivuga byakoze n'intumwa ba Petero bazamura izina rya Yesu bagaragaza ubutsinzi no kunesha kwa Yesu agarurira Imana abantu agarurira Imana amahanga n'amoko n'ibyaremwe byose uwo ni umugambi ukomeye w'Imana Imana yashohoje mu gihe cy'intumwa ibyakozwe n'intumwa n'igihe cya Pawulo tukabona rero mu byahishuwe ni umusozo w'uwo mugambi Imana yongera kubumbira hamwe Imana yongera guhuriza hamwe n'indindiro yo guhuriza hamwe no kubumbira hamwe abantu bose mu kumvira
imana n'umugakiza ni ibyahishuwe n'indunduro tubibona nk'indunduro n'iherezo ry'uwo mugambi w'imana haleluya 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 turumvikana ngira ngo dukomeze tujyane umugambi w'imana ntabwo uhinduka ahubwo tubonera mu byanditswe byera ariko cyane cyane tukabonera muri yesu amena kubona muri yesu nkawe namwita centre d'intere insanganyamatsiko y'ibihe bitandukanye insanganyamatsiko yo mu isezerano rya kera n'insanganyamatsiko yo mu isezerano rishya uyu niwe fundo rikomeye nagize ngo mbibutse numvaga ngomba kubibutsa tubisangire kandi imitima yacu ikanguke n'ibitekerezo byacu bikanguke turusheho kumenya yesu kristo turusheho kumwegera ndetse no kukongera kandi guca bugufi kugira ngo mwuka wera dufashe twegerane ndashaka gutera intambwe ngana ku rundi rwego rw'imyubakire y'imana y'itorero ry'imana imyubakire y'itorero ry'imana inzu y'imana n'ubwoko bw'imana n'ishyanga ry'imana bishingiye kuri ririya buye ibuye rikomeza imfuruka ryanzwe n'abubatsi ariko imana yararitoranije iryubakiraho inzu yayo iryubakiraho itorero ryayo iryubakiraho imiryango yo mu bihe bitandukanye n'abantu bo mu bihe bitandukanye kugeza kuri twe tugomba gukomeza kubakira ku mugambi w'imana muri kristo nta gihindutse tugakomeza guhurizwa hamwe tugakomeza kubana muri kristo yego haleluya amena reka dusome mu befeso wongere umfashe gusoma mu befeso abefeso ibice bibiri yego umurongo wa makumyabiri kugeza makumyabiri na kabiri abefeso ibice bibiri guhera ku murongo wa makumyabiri aravuga ngo kuko mwubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ariko kristo yesu niwe buye rikomeza imfuruka muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera rw'umwami yesu makumyabiri na kabiri muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yubakanwe n'imana n'umwuka amen haleluya mba birasa naho bicikagurika nibyo subiramo yego reka dusubiremo neza abaefeso kabiri guhera ku murongo wa makumyabiri halo ni konekisiyo ya pasiteri wabwiriza niwe ufite konekisiyo kentambwa ari pasiteri ke oke ariko abantu bumvise icyo basomye subiramo reka subiremo abaefeso kabiri guhera ku murongo wa makumyabiri aravuga ngo kuko mwubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ariko kristo yesu niwe buye rikomeza imfuruka muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera rw'umwami yesu muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yubakwamo n'imana mu mwuka amen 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 hano kuri iki cyanditswe ndagira ngo tugikomerezeho ururiya murongo ibisobanuro dutanga imyubakire y'imana itandukanye n'iy'abantu yego imyubakire y'imana y'itorero itandukanye n'iy'abantu kubera ko twebwe iyo twubaka twubaka nk'abantu nyine twubaka nk'abantu mu buryo bw'abantu ni nako abisiraheli imana yababwiye ngo ibuye abubatsi banze niryo imana yubakiyeho yahinduye rikomeza imfuruka muri kristo niho intumwa n'abahanuzi n'amategeko yose yubakiye niko paulo yavuze aravuga ngo kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi n'amategeko yose yubakiye kuri kristo niwe buye rikomeza imfuruka kristo ari we buye rikomeza imfuruka haleluya amena intumwa ziriya tubona ko ari enye matayo mariko na luka
na Yohana tukabona na Paulo na bose aho bubakiye ni kuri ribuye yego bubakiye kuri ribuye rikomeza imfuruka kuko niho hari umugambi w'Imana niho hari icyerekezo cy'itorero niho hari agakiza niho hari ubugingo buhoraho intumwa n'abahanuzi ndavuga bakera no mu isezerano rishya bari bahari bose naho ngaho bateretse imyigishirize yabo imisengere yabo imisobanukirwa yabo yari iteretse kuri ribuye rikomeza imfuruka yego rero natwe muri iki gihe turimo tugomba gukomeza imyubakire isobanutse atari iy'abantu ahubwo imyubakire y'Imana kandi uko Imana yubaka mu buryo bwayo n'abantu bakubaka reka ntange ingero nkeya nuko iyo tuvuga ngo twubatse itorero tuja gutora amabuye tugatora amatafari tukagura amabati tukagura ibibanza tukagura isima tukavuga ngo twubatse itorero ariko ntabwo ari imyubakire y'Imana kuko n'abandi bubaka amazu bene ayo ngayo rero wenda ibyo mvuga mugerageze mu byumve ntabwo ari imyubakire Imana yubakiye kuri Kristo yego imyubakire y'itorero kuri Kristo nuko ari abantu bubakwa n'abantu bubakwa nkuko Petro yabyanditse aravuga ngo mwubakwe nk'amabuye mazima mwubakwe na hano Yohana Paulo arabivuga ngo muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami Yesu muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka haleluya amen ntabwo rero uko dusobanurirwa imyubakire y'itorero mu by'ukuri hari ikintu harimo itandukaniro rinini n'imyubakire y'Imana imyubakire y'Imana igamije ishingiye mu buryo bwa Kristo mu buryo bw'umwuka ishingiye mu buryo abantu bose baza mu cyerekezo cy'umugambi w'Imana muri Kristo bakamwemera bakamwizera kandi bagahurira hamwe nk'abantu bemeye Yesu Kristo nk'abantu bisanze muri Yesu Kristo abagabo n'abagore abakene n'abakire abanyabwenge n'abo twita ngo ni abaswa abakomeye n'aboroheje twese tuza muri Kristo nk'amabuye mazima tuza muri Kristo dufite urugero rwa Kristo tuza muri Kristo tuvuguruwe kugira ngo dukomeze tube inzu y'Imana kubabwa inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka twubakanwe nk'amabuye mazima amen yego iyi myubakire usomye muri Yohana ibice bibiri ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice bibiri ngirango umurongo wa 13 manuka Yesu yagiye impaka n'abanyedini bo mu gihe cye hejuru y'urusengero yinjiye mu rusengero asenya ibintu byari birimo byose murabyibuka abavunjiragamo abacururizagamo arabisenya arabimena baramubwira ngo nabereke igishushita nabahuru urugero rwereka impamvu itumye akora ibyo ababwira ngo nimusenye urusengero nzarwubaka mu minsi itatu yego baramubwira bati urusengero rwubatswe mu myaka 46 nawe ngo ushobora kurwubaka mu minsi itatu ntibabyumva ndetse icyo ni kimwe mu kirego bamureze bavuga ngo yaravuze ngo zasenye urusengero yego ariko Yesu icyo yavugaga abigishwa baje kucumba nyuma ngo yazutse azutse ngo abari bwo bumva basobanukirwa neza urusengero yavugaga ko ari umubiri we haleluya amen ni umubiri we ngo mu minsi itatu yari yapfuye yazutse kandi muri we niho Imana yiyerekaniraga na nyuma yo kuzuka niho Imana yakomeje kwiyerekaniramo kandi urusengero ararwubaka ararwuzuza mu minsi itatu mutekereze namwe nta muntu wakubaka inzu mu minsi itatu
yego ariko mu myubakire y'Imana mu izina rya Yesu mu rupfu rwa Yesu mu kwitanga kwe urusengero yararwubatse mu minsi itatu ngo azutse abigishwa be basobanukirwa rya jambo yabwiye abatambyi yabwiye abari mu rusengero ngo abari bwo babisobanukirwa Yesu abungura ubwenge barasobanukirwa haleluya amen imyubakire rero y'Imana muri Yesu Kristo itandukanye kure nizo dukora simvuga ngo kubaka insengero ni bibi kubaka amazu ni bibi ni meza dukingira imbeho adukingira izuba akadufasha ariko ikibanza gikomeye imyubakire y'itorero aho abantu bose bisanga aho amabuye mazima aza aho abi bihe bitandukanye binjiramo aho abantu twita ibyiciro bitandukanye n'ingeri zitandukanye binjira aho bubakirwa aho batunganyirizwa ni muri Yesu yego ni muri Yesu Kristo Paulo rero abireba aravuga ngo kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ariko Kristo niwe buye rikomeza imfuruka yego muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami Yesu Kristo haleluya muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka amena haleluya biraryoshye cyane Imana idufashe kugira ngo tubone imyubakire kandi tuyiharanire tuyisengere nta cyayinyeganyeza na gito hari igihe abantu bajya baterwa ubwoba bakavuga ngo itorero ryasenyutse ngo itorero ngo oya nyiraryo araririnda nyiraryo aribereye amaso uwaryubatse uwarifiriye ahubwo nitwe tuje dusenyuka twebwe abantu n'ibyo twubatse byacu akaba ari byo bisenyuka ariko iby'Imana ntabwo nta muntu ushobora kubirogoya haleluya nta muntu ushobora kubikoma imbere na satani yarananiwe n'abadayimoni barananiwe n'ibihe ntabwo byashoboye gusenya itorero ahubwo Imana irifuza ko mu izina rya Yesu imbaraga z'umwuka wera tugire kumva gusobanutse kutari nka kuriya kw'abafarisayo bavuga ngo yaje gukuraho amategeko n'ibyahanuwe ntabwo ari byo Yesu yaje kunoza gusohoza umugambi w'Imana wo kugira ngo muri we amahanga akizwe muri we amoko yegerane ibisika biveho murabona namwe nk'ubungubu mu by'ukuri usigaye usanga abantu biyitirira amazina y'iby'abantu bashizeho aho kwinjira muri Yesu Imana idufashe kwinjira muri Yesu umuntu akajya avuga ngo njyewe murabona namwe gupingana kuza abantu barapingana kakahava kubera amadini yego abantu bagapingana ibyo byatubayeho n'ubu biracyafite ingaruka abantu bagapingana kubera amadini biyubakiye ubwabo n'imyumvire yabo kandi Yesu ni uwacu twese Yesu ni umuhuza wacu twese mu buryo bw'Imana mu buryo bw'itorero aho kugira ngo twivugurure tujya mu myubakire y'Imana muri Yesu ahubwo tugakomeza amadini imihango twashyiriweho n'abantu bubatse cyangwa tugashyiraho imihango twashyiriwe na basogokuruza basize y'imico yacu y'imirara yacu cyangwa se tugashyiraho imihango y'amazina abantu bagezweho tugatura urufatiro nyakuri tukubaka nabi tugahusha imyubakire ikwiriye muri Kristo kandi muri Kristo uru yaravuze ngo nta muyuda nta mugiriki yego muri Kristo nta wimbata nta umudendezo muri Kristo nta mugabo nta mugore twese turi umwe muri Kristo twese turasa haleluya twese turi abana b'Imana ari uwavutse mbere ari uwavutse nyuma bucura nawe ni umwana w'Imana ari uzavuka ejo nawe yinjira mu bana b'Imana haleluya amen rero imyubakire twagiyemo myinshi ni iyi ngiyi y'amatsinda n'amashyirahamwe n'amasosiyasiyo n'amakominote abantu yatubereye imbogamizi yatubereye inkingirizi yatubereye inzitizi yego
abantu usanga biyita amazina y'amakominote yose ariko wareba muri Kristo ukundo dusabana ukundo twumvikana ukundo dushigikirana ugasanga biri hasi ahubwo iby'amakominote by'amadini n'imiryango abantu bishiriyeho nibyo bikomeye byahindutse ibikuta byahindutse nka za gereza zahindutse n'ibihome kugira ngo abantu ntibasohokemo bahure mu izina rya Yesu mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'itorero mu buryo bw'umubiri wa Kristo. Rero Imana ishimwe cyane kuko imwe mu nzira yo kudufasha guhura ni iyi ngiyi y'ikoranabuhanga ni iyi ngiyi ya nibature ni iyi ngiyi y'ukurabagirane kuko ibyo bintu byose biba byasigaye hasi tugasigara gusa duhuzwa n'iki no gusenga duhuzwa n'ivugabutumwa duhuzwa n'ijambo ry'Imana zambibi zose ntazihari mu mwuka rero birarutaho mu mwuka ni byiza kuruta ibi byo kuri WhatsApp kuruta ibingibi byo kuri Teamlink mu mwuka muri Yesu mu mugambi w'Imana mu mwuka biraryoshye kandi biradusabanisha kurutaho ni byiza cyane muri Kristo hari n'abandi tutari kumwe hari n'abandi batari hafi ariko duhurira muri iryo zina ni nacyo gituma rero aho wagera hose aho wajya hose mu bantu wasanga bose usanze bavuga izina rya Yesu nta kabuza umwuka w'Imana ashobora kugufasha kubana nabo gukorana nabo kandi no kugendana nabo niba bahagaze kuri urwo rutare niba bahagaze muri Yesu neza ntabwo aho umuntu ari hose haleluya ushobora kubana n'abantu bahamya Yesu bagendera mu mucyo bagendera mu kuri iyo myubakire ntabwo ikumirwa n'imbibi z'amoko n'imbibi z'indimi ntabwo yakumirwa n'imbibi z'ibihugu n'imbibi z'amakominote n'ibindi abantu batekereza bashizeho rero Yesu niwe werekomeza imfuruka umugambi w'Imana uri muri Kristo kuruta kuba mu byo twe dukora amena imyubakire y'Imana iri muri Kristo kuruta kuba mu byo twubaka tuvuga ngo ko turubaka bwacya tukabisenya bwacya tukabisiga bwacya bigasaza bikangirika rero hano Pawulo aravuga ngo muri mwe muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka haleluya amena muri we muri Yesu abantu barahura muri Yesu ibikuta bivaho dusomye hano mu Efeso ibice bibiri umurongo wa 11 haravuga ngo abanyamahanga n'abayuda ni bamwe muri Kristo Yesu mutekereze imitekerereze y'abanyamahanga n'imitekerereze y'abayuda bijyanye n'ijambo ry'Imana ntibari bahuye ariko muri Yesu arabegeranya arabahuza bavandimwe turi kumwe reka dukomeze tunoze imisengere yacu tunoze imyemerere yacu tunoze imikoranire yacu tunoze n'imibereho yacu muri Kristo kuko ibikuta byose byubakwa cyangwa byubakwa n'ibihe byubakwa n'imyumvire ibyo byose mu izina rya Yesu bigomba gukurwaho kuko muri Yesu tugomba kwegerana tugomba gusabana ni nacyo gituma mubona ibintu byinshi bigenda bihinduka cyangwa se byangirika abantu bubatse yaba ari umubano yaba ari iby'intambara yaba ari iby'ubuhunzi biragenda bisenya ibyo twubatse sisiteme twubatse zose ariko imyubakire y'Imana muri Kristo nta kizayisenya aha niho tugomba guhurira aha niho tugomba guharanira kuguma niho tugomba guhurira twese mu gusenga mu kuririmba twese kugira ngo bidufashe kujya muri urwo rwego Yesu yari arimo cyangwa intumwa ze zari zirimo mu byakozwe n'intumwa ndetse n'ibyo Pawulo yari arimo bidufashe kuza muri urwo rwego hariya mu byahishuwe tubona indunduro y'imyubakire Yesu y'Imana y'abantu b'Imana mu byahishuwe turabibona ari umugambi w'Imana urangirira Yesu abihuriro Yesu abindunduro n'umusozo w'imigambi y'Imana ibintu byose Imana ikabiteraneza hamwe muri Kristo amena asante Imana iduhe umugisha Imana itugirire neza dukomeze kwinjira muri iyo myubakire dukomeze kwinjira muri myubakire dukomeze kuba amabuye mazima hariya Petero reka dusoreze muri Petero aho ngaho Petero wa mbere
nongere dufashe dusome ibice bibiri ibice bibiri murongo wa kane umanuke ho gatoya ugere ku murongo wa munane ugere ku murongo wa karindwi ego Petro wa mbere ibice bibiri murongo wa kane ugere ku president baravuga ngo nimumwegere niwe buyerizima ryazwe n'abantu ariko ku mana ryaratoranijwe riba iry'igiciro cyinshi namwe mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi n'ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo nuko mu byanditswe harimo aya magambo ngo dore ndashyira muri Siyoni ibuye rikomeye rikomeza imfuruka ryatoranijwe kandi ry'igiciro cyinshi kandi uryizera tazakorwa n'isoni nuko rero mwebwe ubwo mwizeye muzi yuko iby'igiciro cyinshi koko naho kubanga ima kwizera ibuye abubatse ibanze niryo ryahindutse irikomeza imfuruka amen. Hello. Amen. Nuko rero mwebwe ubwo mwizeye muzi ko ari igiciro cyinshi koko yego naho ubanga kwizera ibuye abubatse ibanze niryo ryahindutse rikomeza imfuruka. Bavandimwe, reka dusaba umwuka wera ntitugume ku rugero rumwe gusa ahubwo muri iki gihe imyubakire y'inzu y'Imana imyubakire y'ubuzima bwacu komeze tuyinonosore dukomeze dusaba umwuka wera dufashe kugira ngo nubwo dukora ibigaragara ariko kandi mu buryo bw'imyemerere mu buryo bw'ijambo ry'Imana mu buryo bwo muri Kristo hamwe n'umwuka wera tukuje mu nyubako inyubako Imana ishimba imyubako Imana yemera aho abantu batabyigana aho abantu badasuzugurana aho abantu batarutana aho abantu abizeye aho abantu bababarira aho abantu bitonda aho abantu bafite ubwenge bw'umwuka muri ubu buzima aho mu misengere yabo bose reka twinjire muri iyo nyubako Yesu niko yavuze aravuga ngo zubaka itorero amarembo y'ikuzimu ntazarishobora amen kandi hariya twasomye nanone Yesu yubatse itorero yubatse umurimo w'Imana muri we abantu barubakanwa ntabwo iby'Imana yubaka ari uwabisenya rero tugomba gukomereza muri uwo mugambi yubatse itorero kandi itorero rye rirahamye aho rihamye ni mu mwuka aho rihamye ntabwo ari muri ibi dukorera hasi rihamye mu mwuka kandi harimo abantu benshi cyane harimo imyubakire myiza cyane harimo amahanga menshi harimo ibyiciro bitandukanye kandi ryo niryo torero twita universelle torero universelle torero spirituelle tutabonesha amaso tugomba gukomeza kunoza ubuzima bwacu tukanoza imyemerere yacu tukanoza imisengere yacu tukanoza imibereho yacu tugakomeza kuyoborwa n'umwuka wera kugira ngo tube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka amen. Yesu yatangije icyiciro gishya cyo gusohoza amategeko n'ibyahanuwe kandi nanone niko tubibona ko nta handi dushobora kubakira hahamye hakomeye nta handi dushobora gutura nta handi dushobora gusengera atari aho ngaho Yesu rero yafunguye ikibanza kinini aha mahanga yose muri bukari yabwira abigishwa be inzu ngo yadaka mwayihinduye isenga y'abambuzi y'intambara y'amacakubiri mwayihinduye yo gucururizamo kandi inzu y'Imana igomba kuba iyo gusengerwamo n'amahanga yose nta wakubaka urusengero amahanga yose asengeramo usibye Yesu Yesu niwe warwubatse aho abantu bose baza bakanyurwa bakanezerwa bagafashwa kandi bagakomeza gutera imbere mu buryo bw'umwuka ntabwo bibujije materaniro ayagaragara n'inyubako izi zigaragara ariko mu by'ukuri ntabwo ari yo ntego y'Imana intego y'Imana n'umugambi w'Imana biri muri Kristo Yesu kandi umwuka wera nibyo akomeza gusobanura Imana idufashe kubyumva Imana idufashe kubihishurirwa Imana idufashe kubyubaka Imana idufashe kubibamo Imana idufashe gukomeza kubisangira igihe cyose Imana iduhe umugisha kandi Imana itugire neza mu izina rya Yesu Kristo amen.